ni kubirometero bibiri gusa ukiva mu isantere ya Mugorero mu karere ka Nyamasheke. Hakaba ku muhanda Rusizi Karongi ukimara neza neza kurenga karere ka Nyamasheke winjiye mu ka Karongi. Ukinjira muri uyu muhanda mu gice cy'akarere ka Karongi usangarwa n'amakorosi menshi asa natangaje, ariko rimwe muri yo rikaba ryitirwa izina rya Dawe uri mu ijuru. Ucyumvira ijambo Dawe uri mu ijuru, ikiza mu mutwe nta kindi usibye isengesha abakristo mu madini n'amatorero atandukanye ku isi bahuriraho, haba mu rurimi rw'ikinyarwanda n'izindi ndimi. Habimana Martin ni umusaza uri mu kiruhuko cy'izabukuru, nyuma yo gukora imyaka myinshi atwara imodoka itwara abagenzi, akaba yarakoreshaga uyu muhanda mu gihe wari ukiri mubi cyane. Kimwe n'abandi benshi bagendaga muri uyu muhanda baratuvira umuzini muzinga, ibyiri korosi ryagize abenshi abakristo kubwo kuritinya mu gihe uyu muhanda wari ukigoranye kuwukoresha, dore ko ngo hari n'abatari bake baburiye ubuzima bwabo mu mpanuka zagiye zibera mu iri korosi. Bakundaga kumpanga babyitaga kibuye cyangugu, kuko ubu amazina yarahindutse. Noneho ubwo twarazaga, ariko mbere yo kuza twamazaga kwiragiza Imana tugasenga, tukavuga turi mu muhanda Imana idufashe rwose tuze kwigera, iyo tudahuye n'ikibazo cy'imvura, tudahuye n'impanuka Imana ikabidufashamo tukaza. Iyo twahageraga rero twagombaga guhagarara, ndetse abanyabwoba bakava muri bisi, abadafite ubwoba bakagumamo, tugasubira inyuma. Twasubiraga inyuma inshuro ebyiri, iya gatatu tugakata tugasohokamo tukagenda. Ariko abasigaraga muri bisi rero basigaraga bose bavuga isengesho ryabo ngo rya Dawe mu ijuru. Iryo sengesho ryazanywe n'iryo koni rya Dawe mu ijuru nyine, ariko ubundi iryo zina ntiryagombaga kubaho. Ni uko bahasengeraga cyane ababaga bari muri bisi, kandi icyo gihe rero urabona bisi mu Rwanda zari nkeya, twakoreshaga bisi za Onatracom gusa. Ni ukuvuga habaga hari abicaye, hari abahagaze, cyaba bisi kigahengama kikagira gite. Impamvu ko hari kuri Dawe uri mu ijuru wari umuhanda w'igitaka, imodoka harajya niba ari bisi ihageze ya Onatracom bigashaka ko abasha guhagarara agasubira inyuma, yatera rivanse kugira ngo abone uko abasaho dukatira abagenzi batabenuka, kuko hari ahantu hacamye kurusha hano. Yanyuraga hano ahita amanuka, iyo uyo wabaga gakeya ufutaraga feri hehe mu manga, kuko bisi yari ahirimye matagisira hagwa, hari imodoka yuko ye wasa yahaguye ipaki ibiti bite, nuko wari umuhanda mubi cyane. Icyatumye bahita kuri Dawe uri mu ijuru nuko hari hari korosi rimeze nabi cyane. Noneho umushoferi yose uhageze abantu barimo iyo modoka bakavuga bati mana wa mana udukize iri korosi, kuko yari cyane cyane nk'imodoka zimanuka ziva Karongi zerekeza Nyamasheke. Iyi modoka iri gukata imanuka ikare hepfo n'umukingo muremure hasi, kuryo yibeshye gato ntawaharokoka. Ubwo barahagiraga buri mugenzi wese akabanza akavuga ati wa mana umfashe ndenge iyi korosi rwose kubera ko hameze nabi. Ni naho iryo zina ryavuye ryonyine Dawe uri mu ijuru ryaturukaga, kuko iyo umuntu yahageraga ari mu modoka yabanzaga gusenga kugira ngo yabone arenze iryo korosi, yumvaga aruhutse mbega mu mutima kuko hari ahantu habi cyane. Abanyuraga muri uyu muhanda bahamya neza ko iyo bageraga kuri Dawe uri mu ijuru nta kabuza benshi batekerezaga ko bashobora kubasiga ubuzima mu gihe hatabaye impuhwe z'Imana. Gusa kugeza amagingo aya haba kuri Dawe uri mu ijuru kimwe n'uyu muhanda wose wari usize Karongi hamaze gutunganywa, haragurwa ndetse uyu muhanda unashyirwamo kaburimbo. Ese izi nkeke abakoreshaga uyu muhanda bageraga bageze muri Dawe uri mu ijuru zaba zigihari kuba wugendamo nyuma yo gutunganywa? Ubu haje amajyambere nyine, haje kaburimbo, ntabwo abantu bakigira ikibazo. Kaburimbo aho ihagereye nta kibazo gihari, imodoka irakata yihuse cyane nta kibazo. Baradukuriye cyane kubera ko ubu imodoka irakata nta kibazo, n'izo bisi hasigaye arimo kositeri muri yareba kuhakata nta kibazo, hameze neza ntabwo hateye ubwoba. Igihamya cy'impinduka ku miterere y'ahantu hateraga ubwoba maze benshi bigatuma n'abadasenga bayoboka isengesho, ni uko ngo iri zina rya Dawe uri mu ijuru ritagikoreshwa, ahubwo ngo hahawe izina risa n'igisubizo, aho ngo muri rikorosi yasigaye yitwa muri Yesu ashimwe, kuko nta mpungenge namba hagiteye. Ubu hameze neza cyane, ukata neza nta kwiruga ujingimiranya, kuko umuhanda warongereye uba mugari. Izina ryarahindutse ntabwo hitwa muri Dawe uri mu ijuru, ahubwo hitwa muri Yesu ashimwe. Kubera hagiye kaburembo ikorosi ryavuyemo. Uyu munsi ibintu byabaye uburyohe, imodoka irahakata ni ukunyerera nta kibazo rwose, bicyari Dawe uri mu ijuru bahise muri Yesu ashimwe. Dawe uri mu ijuru byavuyeho, ubu ni muri Yesu ashimwe, abantu barahagera, nta muntu ukigira impungenge rwose, nta kibazo kijyari cya Dawe uri mu ijuru. Nitwa muri Yesu ashimwe kabisa, hari Dawe uri mu ijuru, ubu ni muri Yesu ashimwe.
Aha turi ni ku ikorosi ryitwa Gadauri mu Ijuru, aho mu gihe ino kaburimbo yari itari yakorwa hakiri umuhanda w'ibitaka, abaturage benshi cyane cyane abagenzi banyuraga mu muhanda bayobotse iyo ubukristu, aho buri wese yahageraga akabanza kwiragiza Imana kugira ngo arebe ko yasohoka mu ikorosi amahoro. Gusa kuri ubu ngubu aho no muhanda wakorewe, abaturage cyane cyane abagenzi bakoresha uyu muhanda wa Rusizi Karongi bakabishimira ko uyu muhanda wakozwe, iri korosi rikaba ritagiteye ubwoba, aho basigaye bahita kuri Yesu ashimwe aho kwitwa kuri Dawe uri mu Ijuru. Pasco Nshimiyimana, televiziyo y'u Rwanda, kuri Dawe uri mu Ijuru mu karere ka Karongi.